Dukurikiranye kuri YouTube zacu nkoranyambaga zigiye zitandukanye, mbanje kubashimira ku bwitange bwanyu ndetse kuba mwarafashe umwanya wanyu mugakora subscribe. Kandi ikindi, hari ikintu tubahishiye, tubafitiye ibanga. Mwene mwese mwabonye ko turi kubakorera ibiganiro bigezweho, ibiganiro byiza cyane, impanuka ziri kubera mu mihanda ndetse biri kuvurwa hakurya no hakuno. Mukore subscribe kuri Vida Samura Movie kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ubu ngubu nje kubaganiriza ikintu kimwe. Kera hari umugabo wabyaye abana batatu, ariko babiri akaba yarababyaye hanze, undi umwe akaba yaramubyaranye n'umugore babanaga. Umusore aza kujya hanze, ajya gushaka umukobwa. Arangije uwo musore abona umukobwa mwiza, arangije aravuga ati: "Rero reka njye kwereka daddy umukobwa nabonye." Aha wa muhungu afata wa mukobwa ajya kumwereka se, ise arangije aramubwira ati: "Uwo ni mushiki wawe." Wa musore biramucanga, ati: "Se papa, ko nari nzi ko nivukana, burya mfite bashiki banjye hanze? Tuyu ni mushiki wawe, have utazakora amahano wa mwana we." Aha umwana arapowesha, arabyihorera, aravuga ati: "Okay, nzabona undi, reka uwo nguwo mwihorere." So arangije anyongera atereta undi mukobwa ku ruhande, amuzanye nawe, yereka papa ati: "Papa, rero nongeye mbona undi mukobwa mwiza kandi nakunze." Papa we aramubwira ati: "Wa mwana we, have utazakora amabara, n'uwo ni mushiki wawe." Umusore biramucanga, biramuyobera cyane, arangije aravuga ati: "Ndabivuga pe." Ajya kubwira mami wiwe, aramubwira ati: "Mama," ati, "rero umukobwa wese nkunze, papa ambwira yuko ari mushiki wanjye. Ubwo njye nabuze amahitamo, byancanze, sinzi, papa yancanze." Umubyeyi arangije abwira umwana, aramubwira ati: "Rero umuhungu wanjye, genda ufate umwe muri abo bakobwa mwiza kandi ukunda cyane, erega nawe ntabwo uri uwa so." Wabyumvise, umugabo yakoze ikosa ajya kubyara hanze, umugore nawe aza kumwishyura, abyara umwana hanze. Uri kumva ko abo bose babanye nta mwana bafitanye, ariko bazi ko bafitanye umwana. Uri kumva yuko isi ni gatebe gatoki, ibintu bihora byihindagurika. Iyo niyo nkuru nashaka kubabwira kugira ngo tuganire kino kiganiro tugiye kuganiraho. So ariko ikintu cya mbere, mubanze mukore subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Murabizi, ibiganiro tumaze iminsi tubanyurizaho, impanuka zimaze iminsi zibera hakurya no hakuno hatandukanye, tugenda bino biganiro tubikora kugira ngo tubibagezeho, mumenye icyo aho isi igeze cyangwa aho igana, ndetse SADC ijya gukura ingabo zayo muri Congo izohereza muri Tanzania, nabwo icyo kiganiro twaragikoze. Indege ejo iheruka kugwa mu Buhinde, imaze iminota 30 yagutse ku kibuga cy'indege, iyo nkuru nayo ndaza kuyibakorera. Indege yakoze impanuka ikimara iminota 30 ikiva ku kibuga cy'indege, ihita ikora impanuka hehe? Hariya mu Buhinde. Turagaruka mu Rwanda. Kubyiriwe mu Rwanda, dufite abambasaderi hakurya no hakuno batandukanye batugezaho amakuru kugira ngo tuyakusanye, tuyashyire kuri YouTube yanyu channel, ariko mwebwe ntabwo mubibona yuko tuba twakoze cyane tukavunika kugira ngo tubashimishe. Ikindi, hari video zindi murarikiwe z'amafilimi nyarwanda turi gukora ndetse n'amakomedi. Izi video nazo zizasohokera hano kuri Kidasamura Movie. Kidasamura Movie ni channel y'ihuriro ry'ibiganiro ndetse n'amavideo atandukanye. Ikintu musabwa ni ugukora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi, video twauploadinze muyibone, kila kitu twashyize kuri YouTube yacu mukibone. Murabizi ko tujya tugira undi mwanya wo kugira ngo tuganire ku byamamare bya hano mu Rwanda. Reba nka The Ben twamuganiriyeho, ba Knowless, ba Shaddyboo, nyine abo bose. So kandi mperuka kubabwira ikindi kintu, ko indaya zuriye, nababwiye n'ibiciro by'indaya aho zimaze kugera. Niyo mpamvu uriya mugabo wo mu karere ka Musanze yafashe umukobwa we ku ngufu ufite imyaka 14, kandi uwo mugabo yari afite imyaka 40 y'amavuko, yamufashe ku ngufu. Ariko nari natangaje ko indaya zuriye, ariko ntabwo zuriye mu bice bya Musanze. Mu bice bya Musanze ziracyagura makeya, ariko uriya mugabo nibwo yafataga umwana wiwe ku ngufu, ariko ntabwo bikwiye. Umugore uri kureba ino video cyangwa umugabo uri kureba ino video, usigira umugabo umwana wawe w'umukobwa. Ese umukobwa arakuze, urabona umubyeyi umwana warakubwiye ngo daddy aramuhohotera, waravuga ati: "Reka reka, nta kuntu umubyeyi yahohotera umwana we." Ntubyiteho. Ariko uyu mugabo, uyu mugore yaje kumugwa gitumu arimo asambanya uwo mwana ndetse amuri hejuru, nibwo guhamagara inzego z'ibanze kugira ngo zibashe gukemura icyo kibazo. Iyo nkuru nayo nayibakoreye, iri kuri YouTube, yagezeho. Ikindi, mukore subscribe kugira ngo tujye tubana. Ciao ciao, kandi mugire umunsi mwiza. Nkomeza kubabwira ngo mukore subscribe kuri Kidasamura Movie. So ni inshingano zanyu kandi ni n'amahirwe kuri mwebwe. Kwanza nta bintu byinshi Turabakunda. njyamo. Mugire umunsi mwiza, kandi ikindi, Imana ibahe amafaranga, ibahe ubuzima buzira umuze, abarwaye Imana igire ukuntu ibigenza. Ikiganiro nakagaruka, murakoze cyane.